Imyaka 30 irashize twibuka inzira karengane zazize genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 abanyarwanda dukomeje urugendo rwo kwibuka twiyubaka twimakaza ubumwe ubwiyunge n'iterambere ry'igihugu muri rusange abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda ku isi yose bifatanyije n'u Rwanda mu muhango udasanzwe wo gutangira icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi mu mwaka 1994 ni umuhango witabiriwe n'abakuru b'ibihugu n'abaguverinoma baturutse mu bice bitandukanye by'isi uyu muhango wabimburiwe n'igikorwa cyo gushyira indabo ku rwibutso rwa genocide ya Kigali ruri ku Gisozi ruruhukiyemo imibiri 259 yakuye mu turere twa Gasabo Kicukiro na Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ikaba ari imibiri y'abazize genocide yakorewe abatutsi mu 1994 tariki ya 7 Mata no munsi mpuzamahanga ngaruka mwaka isi yose yibukaho genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ibaruwa ryakozwe na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu mu mwaka wa 2000 rikamara imyaka 2 kuva mu mwaka wa 2000 kugeza 2002 ryagaragaje ko abatutsi 1,774,017 bishwe mu gihe cy'iminsi 100 kuva muri mata kugera muri nyakanga mu 1994 iyi raporo yatangajwe mu mwaka wa 2004 igaragaza aho abishwe bari batuye imyaka bari bafite amazina yabo ndetse bamwe muri bo bikaba bizwi uburyo bishwemo nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame bamaze gushyira indabo ku mva zishyinguyemo inzira karengane zazize genocide yakorewe abatutsi mu 1994 Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana ubwo yari mu nama mpuzamahanga yo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi yabereye mu Ntare Arena kuri wa gatanu tariki ya 5 mata 2024 yavuze ko genocide ishegesha ikiremwa muntu ikangiza ubuzima bwo shingiro rya byose yagize ati mu Rwanda abatutsi baratsembwe hashingiwe ku mugambi mubisha wa leta yarigamije kubamaraho yavuze ko genocide yakorewe abatutsi ishushanya ibagiro ry'abantu ryaranze impera y'ikinyejana cya 20 rizahora ryibukwa mu mateka ya muntu Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Minubumwe yatangaje inyoborabikorwa n'ingengabihe mu gihe u Rwanda n'isi yose biri kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi mu 1994 inyandiko ya Minubumwe ivuga ko insanganyamatsiko y'umwaka igira iti kwibuka twiyubaka tariki ya 7 mata 2024 hazatangira icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu iki cyumweru cyatangirijwe ku rwibutso rwa genocide rwa Kigali aho muhango wo kwibuka wakomereje muri BK Arena ari naho harabera umugoroba wo kwibuka ku rwego rw'akarere icyumweru cy'icyunamo cyatangirijwe ku rwibutso rw'akarere cyangwa se ku rundi rwibutso ruzagenwa n'akarere mu midugudu yose igize igihugu hakaba ibikorwa byo kwibuka birangwa no gutanga ibiganiro no gukurikira ubutumwa bw'umunsi Minubumwe ivuga ko uyu munsi ibikorwa byose n'indi mirimo byemerewe gukomeza nyuma y'igikorwa cyo kwibuka ibindi bikorwa nk'iby'ubutabazi farumasi ziri ku izamu ibitaro n'amavuriro bizakomeza guha serivisi ababigana hoteli zizakomeza gutanga serivisi z'abazicumbitsemo iki cyumweru cy'icyunamo kikava ku wa 7 mata kugeza ku wa 13 mata 2024 muri iki gihe inzibutso za genocide zashyizwe mu murage w'isi arizo bisesero Gisozi Murambi na Nyamata buri mugoroba mu minsi 7 hazajya hacanwa urumuri hifashishijwe amatara amurika yerekeje mu kirere ku buryo abonerwa kure mu cyumweru cy'icyunamo ibendera ry'igihugu ryururukijwe rigezwe hagati muri iki cyumweru kandi hateganyijwe ibikorwa byo kwibuka ahantu hatandukanye mu gihugu ku matariki yateganyijwe n'inzego zitegura kwibuka hazaba kandi ibiganiro bigenewe abahagarariye ibihugu byabo n'imiryango mpuzamahanga mu rwa Gasabo ibihuza urubyiruko n'ibindi byiciro ibikorwa by'ubucuruzi siporo z'abantu ku giti cyabo imyitozo y'amakipe indi mirimo itunze abantu n'ibyara inyungu bizakomeza gukorwa mu cyumweru cy'icyunamo Minubumwe ivuga ko mu gihe cy'icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'umudugudu uretse ikiganiro cyo kuri wa 7 mata
nta bindi biganiro biteganyijwe kuwa 11 mata 2024 mu mujyi wa Kigali hateganyijwe urugendo rwo kwibuka mu karere ka Kicukiro ruzatangira kuri IPRC Kigali n'umugoro wa kwibuka uzabera Inyanza ya Kicukiro. Inyandiko ya Minubumwe ivuga ko kuwa 13 mata 2024 hazasozwa icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu, icyumweru cy'icyunamo kikazasorezwa ku rwibutso rwa Jenoside rwa Rebero, azabera igikorwa cyo kunamira abanyapolitiki bishwe bazizwa kurwanya umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Ku Rebero hazabera n'igikorwa cyo gushyira ku rwibutso rwa Rebero amazina y'abandi banyapolitiki 9 bazize kurwanya Jenoside yakorewe Abatutsi. Minubumwe ivuga ko igikorwa cyo kwibuka kitagomba kurenza amasaha 4, hagakorwa ibikorwa birimo kumenyesha gahunda, umunota wo kwibuka, isengesho ry'umuntu umwe uhagarariye amadini kuba byifuza, ijambo ry'ikaze, ikiganiro kijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, indirimbo yo kwibuka cyangwa se umuvugo n'ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Hazaba kandi ubutumwa bw'uhagarariye abashyinguye iyi gikorwa cyo kwibuka cyahujwe no gushyingura imibiri, hakaba ubutumwa bw'umuryango ibuka ndetse n'ubutumwa bw'umushyitsi mukuru. Minubumwe ivuga ko igikorwa cyo kwibuka mu bigo bya leta, ibyigenga n'iby'abikorera na za ambasade z'ibihugu mu Rwanda bizakomeza ku munsi watoranyijwe hagati ya 8 na 19 Kamena 2024. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu ivuga ko ibigo by'amashuri bizatanga umunsi wihariye wo kwibuka no guhabwa ibiganiro mu gihe abanyeshuri bazaba bavuye mu biruhuko. Minubumwe ikomeza ivuga ko misa n'amateraniro bidashyirwa mu gikorwa cyo kwibuka, ariko mu gihe icyo gikorwa cyateguwe n'umuryango ushingiye ku myemerere cyangwa ibigo bishamikiye kuri iyi miryango byemewe n'amategeko, hagamijwe kwibuka abayoboke cyangwa abanyamuryango babyo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, bikorwa hakurikijwe imyemerere yabo. Abaturarwanda muri rusange by'umwihariko urubyiruko bashishikarijwe kwitabira ibikorwa byo kwibuka no gukurikirana ibiganiro bizatangwa ku maradiyo, amateleviziyo n'imbuga nkoranyambaga muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Muri iki gihe cyo kwibuka kandi ku nshuro ya 30 hari indirimbo zitandukanye zifashishwa mu kwibuka, tukaba tugiye kureba kuri zimwe muri zo. Hari indirimbo Amateka ya Cyusa Ibrahim, uyu muhanzi wo mu njyana ya gakondo Cyusa Ibrahim yashyize ahagaragara amashusho y'indirimbo yise Amateka yakoreye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kamonyi kuko ariho yarokokeye, urwego rwo kubika amateka no gusaba urubyiruko guharanira kuyamenya. Hari indirimbo Rwanda Komera ya Sherry Silver Foundation, umuryango wita ku bana ufasha gukuza impano zabo, ariwo Sherry Silver Foundation ukaba warahuje ibyamamare mu ngeri zinyuranye mu ndirimbo bise Rwanda Komera, mu rwego rwo kwibuka no kunamira inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri mata mu gihe cy'1994. Indirimbo yagiye hanze kuri wa 5 mata 2024. Iyi ndirimbo yanditswe bigizwemo uruhare na Sherry Silver ndetse na Sano Panda, ari na wayikoze mu buryo bw'amajwi. Igaragaramo Sherry Silver, umubyinnyi mpuzamahanga usanzwe ari ambasaderi w'ikigega mpuzamahanga cy'iterambere ry'ubuhinzi, umuhanzi wubakiye umuziki we kuri Afrobeat na Hip Hop ariwe Chris Easy, umuhanzi mu njyana gakondo Masamba Intore, umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga Kenneth Omeru wakiniye ikipe y'igihugu ya Nigeria, umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariwe Adrien Misigaro, harimo kandi umunyamakuru akaba n'umunyarwanda ubarizwa mu Bubiligi ariwe Naomi Sich wamamaye mu masiganwa y'imodoka wo mu Bubiligi, harimo umuhanzikazi akaba n'umwanditsi w'indirimbo Ariel Fitz, harimo kandi Miss Rwanda 2020 ariwe Nishimwe Naomi, harimo Orez umunyamuziki n'umwanditsi w'indirimbo ukomeye muri Nigeria, harimo Lisa Kwame umubyinnyi wo muri Ghana, DJ Toxic Legend uzwi kuri TikTok, umuhanzi Okama, Malaika wa Mahoro ndetse n'abandi. Izi ndirimbo zo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihe cy'1994 hari Ndagiye ya Nsengimana Juste, yakaba ari umuhanzi ukorera mu karere ka Ngororero uzwi cyane mu bihangano bigaruka ku bumwe n'ubwiyunge. Uyu Nsengimana Juste yashyize hanze ahagaragara
indirimbo yisendagiye avuga ko yakomeye ku buhamya bw'umwana w'umubyeyi wishwe mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 hari indirimbo ibuka nyiranyamibwa Suzanne ari nturi wenyine ya Senderi Hit Mibirizi Ani Marite Kitoko na Grace hari nyabarongo ya Munyanchoza Diodone ari twigirira icyizere ya Senderi Hit twara bakundaga ya Munyanchoza Diodone Mibirizi mbahoze nte ya nyiranyamibwa Suzanne ntibizongere kubaho ya Munyanchoza Diodone ijambo rya nyuma ya Born Home imfura zo ku mugote ya Munyanchoza Diodone Ikizere ya Grace Humura Rwanda ya Masamba n'abastari batandukanye Komera ya Clarisse Krasira Humura Rwanda ya Kamariza Wibabara ya Nyiranyamibwa Suzanne Dusa n'ubuzima ya Munyanchoza Diodone Mpore Rwanda y'abakinnyi ba sinema batandukanye mu rwa Gasabo Never Again y'abahanzi batandukanye ndetse n'izindi ndirimbo nyinshi zitandukanye zahimbiwe kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 twibuke twiyubaka.